Haleluya bene data, nifuje ko twakongera tukaganira ijambo ry'Imana duhuriye kuri icano bisanzwe duhuriraho abizeye Yesu muyumbu. Mu byukuri ndifuza ko tuganira ijambo ry'Imana n'ubundi ijambo ry'Imana rifite umumaro muri twe. Ijambo ry'Imana hari aho rivana umuntu rikagera aho rimugeza. Ijambo ry'Imana hari aho rigukura uri mu kababaro rikagusubiza mu ibyishimo. Reka rero tuganire ijambo ry'Imana dusanga muri Yoweli ibice 2 umurongo waho wa 12. Uwiteka aravuga ati ariko n'ubu nimungarukira n'imitima yanyu yose mwiyiriza ubusa murire muboroge imitima yanyu abe ariyo mutanyura mureke imyenda yanyu muhindukirire Uwiteka Imana yanyu kuko igira impuhwe yuzuwe n'imbabazi ntiyihutira kurakara ahubwo ihorana ibambe ryinshi. Twakire neza ijambo ry'Imana. Iri jambo nifuje ko tuganiraho riraha muri Yoweli. Riratubwiye ngo Uwiteka aravuga ati ariko n'ubu nimungarukire. Jambo riri kutubwira ngo nitugarukire Uwiteka. Hari ibyo twabayemo, hari ibyo twakoze, hari ibyaha twabayemo bituma amaso y'Imana ataduhoraho nk'uko bikwiriye. Ariko ijambo rirambwiye ngo nitugaruke. Haleluya. Tuve muri ibyo ngibyo twari turimo. Tuve muri izo nzanga. Tuve muri ubwo busambanyi. Tuve muri ubwo bujuru. Tuve muri ubwo buriganya. Tuve muri ibyo byaha turimo. Jambo rirambwira ngo nitugaruke. Letelesireba. Jambo rirambwira ngo nitugaruke. Tugarukire Uwiteka. Nawe aratugarukira. Izina ry'Imana rihabwa icyubahiro. Ndakwinginza uri waba uri mu Rwanda, waba uri mu mahanga, waba uri Burayi, waba mu bihugu byose bitandukanye. Ndakwinginze nk'uko ijambo ritubwiye ugarukire Uwiteka. Jambo rirambwiye ngo dutanyure imitima yacu. Oh haleluya. Tureke gutanyura imyenda twambaye. Bishatse kuvuga iki? Bishatse kuvuga ngo nituzana umutima wacu umenetse imbere y'Imana. Tureke kwiremera ibicocero. Tureke kwiremera ibidakwiriye. Ndakwinginza aho uri wumvira ijambo hindukira. Oh haleluya. Ugarukire Uwiteka kugira ngo nawe abone uko kugarukira. Izina ry'Imana rihabwa icyubahiro. Witeka natugarukira hari ibintu birakemuka. Witeka natugarukira hari ibintu birajya ku murongo. Ibyo wabonaga bigoranye mu rugo rwawe, ibyo wabonaga bigoranye mu muryango wawe, ibyo wabonaga bigoranye mu itorero, yewe mu pastor, yewe muririmbyi, yewe mu Kristo, yewe muntu wese, yewe munyarwanda, yewe munyarwandakazi. Ndakwinginze ijambo rirambwiye ngo oh haleluya ngo ugarukire Uwiteka. Uve mu bidakwiriye, tanyura umutima wawe. Ureka gutanyura imyenda wambaye. Izina ry'Imana rihabwa icyubahiro. Ndakwinginze rero iri jambo rikubera inkomezi. Icyo mbona cyo nuko hari aho rigiye kukuvana, hari aho rigiye gukura aho ngaho wari ugokeye, aho wari ubabariye, aho wari ufite ibibazo, aho wari ufite ibigeragezo, aho wari uri kuririra. Kuko uri kugarukira Uwiteka. Uwiteka nawe agiye kukugarukira. Izina ry'Imana rihabwa icyubahiro. Kandi Uwiteka natera intambwe gusanga. Haleluya. Ibyo byose ubona bimeze nk'ibibaya, nk'imisozi birahinduka ibibaya. Ibyo bimeze nk'ibikugoye birahinduka ibisubizo. Izina ry'Imana rihabwa icyubahiro. Ndakwinginze rero muri iri jambo ndinginze kugira ngo uhindukire. Amen. Uhindukirire Uwiteka. Uhindukirire Uwiteka kurusha ibindi bintu byose. Ushobora kuba hari aho uri butunzi ntabwo bwagukura mu bibazo. Hari igihe ugera mu bibazo ko ubutunzi butakuvanamo. Hari igihe ugera mu bigeragezo ukaba imiryango itakuvanamo. Hari igihe ugera mu nzitane inshuti zikaba zitagukura muri ako kazitiro. Ariko Uwiteka Imana arakubwira ngo muhindukirira niwe wo kukuvana aho ngaho uri. Izina ry'Imana rishimwe. Murakoze bene data. Nifuzaga ko kuri iri jambo rigufasha rikageraho rikuvana ugahindukirira Uwiteka. Nuhindukirira Uwiteka nawe arakugarukira.
tanyura umutima, tanyura umutima wawe, ureke gutanyura imyenda. Izina ry'Imana rishimwe. Nakwingingiraga kugira ngo iri jambo rigera uri kuvana, rigera uri kugeza. Izina ry'Imana rihabwe icyubahiro. Reka dusenge Imana. Data mu izina rya Yesu, ndagushimiye ko hari aho dukuye. Ijambo rirambwiye ngo nitugarukire, nawe uratugarukira, ngo dutanyure imitima yacu, tureke gutanyura imyenda twambaye. Urakoze Mana, urakoze ko iri jambo rigiye guhindura imitima myinshi, kandi urumvira ijambo wese hari aho rigiye kumuvana, hari aho rigiye kumugeza. Gushimiye ko ugiye gukora ikidasanzwe ku buzima bw'umuntu wese ugiye kumvumvisha iri jambo mu izina rya Yesu. Rigiye kumukura Rabbi Mwana Mutagatifu aho yaraboheye, riramubohoye mu izina rya Yesu. Urakoze kuri Imana ikora none n'iteka ryose Yesu. Amen. Amen.